ndabizi neza ko mwese uko muri hano nta muntu udafite amakuru y'urugo rwanjye. Ese abantu barababwiye ko inama ihari? Ariko abantu ngenera ababwiye nta kibazo njye mfite cy'abantu. Ibyo navuze kuno mudugudu ibibazo by'abantu tubikurikirane. Nubwo unyungirije atarahagera ariko hari mutwara Sibo nawe yahaguruka akabasuhuza. Komera cyane. Noneho n'umutangaza w'ibikorwa wacu yahaguruka akagira ikintu abagezaho. Nta kibazo. Miriwe, miriwe. ¡Gracias!
gushikanya rane cyambere na mituweli mituweli na murima muranga kwitanga kandi mituweli ni ingira kamaro aha agakurikiraho abajura aho baratujengereje pe ibitoki by'abantu biki batujengereje ibazo byo ni byinshi by'abajura tugomba kugarukaho cyane agakurikiraho ingo mu ngo byanze biri kwirirwa barwana abagore n'abagabo barwana kandi aho ngaho niho baviramo nk'abana batiga ugasanga abana ntibari kwiga nka papa w'Imana nahaguruka tubwire impamvu umwana we atari kwiga umwana we ntaho kwiga no mu ngo nuko nguko sinzi ukuntu rero rwose bigomba kugenda ishuri yaryanze kera birirwa bungaho ku musozi ya rero abaturanyi banje mwe ndabizi neza ko Yesu ko muri hano nta muntu udafite amakuru y'urugo rwanjye umva niba utayazi wabona yirengagiza ndaza kuyakubwira je mfite ikibazo kuba uyu mwana wanjye atiga we ntacyo mushinza byahereye kuri mama we ubanza kwibagirwa inshingano z'urugo muri kunyumva neza Muri kunyu Vanessa. Eh turakumva. Ahubwo neza bonde yamuhushije. Cyangwa umugore we yigize indaya. Ikibazo cyanje kimaze imitsi kibageraho na cyari cyari cyagira mu ntego. Ni ukuvuga ngo madamu wanjye yirengagije inshingano z'urugo yakaba yari we wita kuri Habimana cyane bya kenshi nkunze kuba ndi mu isambu. Ntabwo nita ku biri mu masambu ngo nirengagize umwana wanjye. Muri kubyumva ko muri hano? Ndese vuga ko kwa n'iby'umugore ntagateka. Ese ko nawe warahuye. Ubwo byose ni wowe ubikora yamuhari urugo. Hari cyo kwambara umugabo nawe yimwe umugabo. Muri mu mpari mwanya ubaka. Kandi mu cyo ki? Mwanza mureka banza avuge namwe turaho ijambo muvuge. Mwanya uracyarwanje mwihangana. Yewe murabizi musanga ndi gusekura ubugari murabizi musanga ndi kuyungurira ihwagari murabizi ugomba mpinguye nkaja kuvoma ibyo byose Jivura mama Habimana abaye ari mu rugo ntabwo mpamye neza ko atafata neza Habimana akavuga ati basi jya kuvuma uwo mwanya wirwamo azerera akajya mu gasozi ugasanga abandi bana bari kumushuka ajya mu biyobyabwenge bagasanga abandi bana bari kumushuka ngo bajye kwiba uwo mwanya bamuhaye imirimo yakabaye ari mu rugo jyewe rwose ahubwo ndasanga mu ndenganure n'ibinaba ngombwa nanatandukana nawe ngafite utuntu tw'udusoresore aho ngaho yirengagiza ko amavuta yisi umuntu w'umucecuru sajya mu basore umuntu w'umucecuru yehe iyo afite agahungu ari abashidikanye ngo bita Eric niko se moko akoze ndakabona yes umva zakakwere ndakabona umva anyina kabika seko nakeza ni mwisekeresha ngo sinkaraba kandi sabune ndayigura nkasanga yimaze kare amafaranga ndagurisha imyaka nashyira mu nzu nkasanga yaguze udupantaro sizana sigaye kuri utujipo tugera mu buryo njyewe ahubwo ndasaba yuko mwandenganura abayobozi araho ngari kugura utujipo tugera mu buryo ngo duhenze kubi ngo ararye utuburushete namubwira ati reka turye ibishyimbo tahubwo nitubigurishe nzagura imyenda naguciye mu ijambo wowe n'umugabo mu rugo niba umugore akunaniye ntabwo wafata umwana wangu umugira inama ujyane ku ishuri wenda kumfatanya na nyina kubera ibiyobyabwenge aba yanyweye umwana nawe yarananiranye kandi wasanga no ku rutonde rwa mituweli ariko uziko umwana nawe ugasanga mituweli mituweli yo narayitanze mituweli narayitanze dore nguyu ntabwo yagira ikibazo ngo mbure kumugeza ku kigo nderabuzima ariko ari ukuvuga ngo mama wiwe yabonye umuhungu we ari kumfa yabonye mama we afata mu izosi n'umuhungu wiwe ako kanya nawe ahita ahaguruka kandi wabona nako bari buze mu mugabo twakumvishe n'umugore wawe mu kanya tugomba kumuhaguruza akagira ikintu abitubwiraho nawe uba wicariye rwose urakoze mu mwamashi cyane kwa Imana ikibazo cya mituweli rero nkaramba n'umwintangarugero haguruka mwino mu mama mwa pasiteri bose yabaye wa mbere mu ba mituweli mama yabaye intangarugero pe wewe impamvu nasanze mituweli kare kuva mu 2005 dutangira abantu mituweli ariko na hano harimo abantu bageze nko muri bane natangiriye ariko n'imiryango yo kwanjye yose yabaye nk'uyu Samuel rero nawe ari mu ba mbere nabo batanze mituweli neza yahaguruka akagira ikintu ababwira Samuel
murakoze kandi se n'uyu nawe yatanze mituweli bwa mbere mpamvu atanga mituweli bwa mbere niwe muntu ugura ibintu by'ibijurano hano hantu ubwo n'imyumbati yanjye niwe wayiguze ubwo nanjye n'amigare cyanjye nubwo abaturage bakoze hasi bakanyibutsibuye nawe mufite ibirego byawe bari kukumbwira muri ino minsi ibibazo bye ni byinshi barengana mu mudugu barambeshya aba baturage ahubwo si ntabwo tukubeshye baba bari babona umuntu yiciriye yifitiye amafaranga bakabigaho imari z'ijamani zose ni wowe uzigura wicaye bya biraje kugarukwaho ariko barambeshya mu mudugu mama Habimana yahageze yahaguruka nawe akagira ikintu yireguraho umugabo ari kumushinga ariko mana yewe bagabo barabona uyu mugore ntabyo akiregura sipiriya nawe uba wicaye tubanze twumve ibyo avuga cy'abaguhanisha 500 akiregura uyu mugabo yararushe umugabo uteka uba wicaye urongera guhaguruka ukundi baraguca 500 oya nta kintu yatubwira Ngongwichi? Ngongwichi? Arjaburu shoyi, taraka, arakarja, arakarja mabuyi. Yesu ujianu kunu siya muna makani, ujianu kunu siya muna. Mbira papa haimana, tijama ijachi. Mbureke, mbureke tuanze tukumbibje. Alinyi mabu chatati, wangu urashe, amanda fuge, mnabu mraza kwa munganya mfuge. Mbure mbangine wa yobo. Mungana wa atu ya katunanira. Nasawi fite muru kadi. Imamba bifite mu ruhari ajya guhinga akava guhinga ibyiwe ni mukabare agatupa agatuma keni kajya kava ku musego n'ese ubwo mwana zahagurere nande nimba saba ticaye nange ngo nicare ngo twese duhurire hamwe tujye wasabanye no mu mari umva abantu bose barabizi ko giye ntanwe bizoka ngabo nanwe bizoka wowe ubwawe wandesheje umutwe najya kuyahuza bira bishari gende rabinwaga ingenzi kunwesha mukabijyamo mukazaza mu indi nteko mwarabikemuye namwe muri gumeka umwuka muzima yeye mama Habimana nawe ugenda wicare bose nta kindi warenzaho ahubwo nuko nshaka kumuzahagaruka mu nteko byarakemutse icare wowe ikibazo cyane numvise ngo bakwibye igare bimeze bite wahora n'iki mudugudu wacu igare ryanjye bararijyanye ariko nizasoresore dore nubwo turimo turagaruka ku bibazo dore muhungu Habimana ni we wayijyanye Habimana rwose ariko muzankurikirane ariko nange nkuru narayumbe mu indi nteko mu ntara wawe imbumbeshere umwana nakumwana wawe mu indi nteko tugomba kubikurikirana abana bashura bose tukabafata kandi mukibuka mukanatanga mituweli neza ku gihe irondo naryo rigomba kurishishikariza rigakora cyane bano bajura bakamera nk'abagabanyuka ariko uzakurikirana ahantu babijyana babijyana kwa Samuel ni nawe Habimana yafatanyije n'aba kugiba hari mu ijoro twarahuye saka tumvuye gusenga bari barifite barijyanye kuyimu kandi mukozi w'Imana najya bibi mukozi w'Imana najya bibi amenye ko tugomba kubikurikirana kandi mwakoze kwitabira umuntu wende twa Samuel koko bungenguri ibintu by'ijoro